Let's build better tomorrow. With GC today. Komero za Gisenyi komisiyoneri, uyu munsi tubazaniye ikibanza kiri ahantu heza, ni Brasserie, hafi na paruwasi ya Rambo, ni metero 20 uvuye ku muhanda wa kaburimbo. Ikibanza cyiza, ni ikibanza gifite view y'ikiyaga cya Kivu neza 100%, ni metero 30 uvuye ku kiyaga cya Kivu. Uri kubona ko turi ahantu heza, ahantu hafite view nziza cyane, ahantu ushobora kuza ugashyiramo hoteli, ushobora kuza ugashyiramo apartment, ushobora kuza ugashyiramo ibikorwa byose bijyanye na hospitality kandi ukunguka, kuko hano Brasserie ni ahantu amahoteli, ibintu bijyanye n'ubukerarugendo byamaze gutera imbere. Abantu bazi Brasserie, kano gace ni agace kagizwe n'amahoteli ndetse n'ama apartment ndetse n'amaresort meza cyane. Tujyane nkwereke ahantu ushobora kuza ukishyuriramo ibindi bikorwa bimeze nk'ibyo ngibyo. Stay tuned, here we go. Muri kubona ko ni ubuso bugari, ubuso burenga 200,000, ubuso bwose bukora kuri kaburimbo. Muri kubona ko hano hejuru ni kaburimbo nk'uko tuvuye ku muhanda tubibereka. Ushobora kuza ukashyira etaje, ushobora kuza ukashyira hoteli, resort, ndetse n'indi choix ihari ni uko ushobora kuba washyira parikingi ku ruhande rwo hejuru, bigakunda bitewe n'uko hafatanye n'umuhanda. Uri kubona ko ni ahantu hagari, ahantu heza cyane, ndetse muri kubona ko harimo inzu, ni inzu imeze neza, ni inzu ikomeye, ushobora kuza ukayivugurura ndetse ukaba wanayituramo. Ushaka gutura ahantu nk'aha ngaha ntabwo byaba byakugora. Wasanga hano hantu turi kugurisha amafaranga angahe? Ni amafaranga makeya cyane, bitewe n'uko tuno duce ubundi ukuntu dukunzwe cyane, ukuntu tugurwa, ukuntu tutugurisha. Aha ngaha ho ni ku mafaranga makeya, kuri miliyoni 170 gusa urazizana. Kuri buno buso burenga 1,200 ushobora kuza ugashyiramo business kandi ukunguka amafaranga menshi cyane. Twandikire cyangwa se duhamagare kuri izo nimero iri muri screen yawe. Ndetse turi Gisenyi Komisiyoneri, kampani ya mbere igufasha kuba wabona ubutaka hano mu karere ka Rubavu, i Musanze, i Kigali, i Goma, mbese ku giciro cyiza cyane. Serivisi zose zijyanye n'ubutaka, twandikire, duhamagare, ndetse turahari ku bwawe. Ibihe byiza, turabakunda cyane.